nkuko mubizi urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha rukorana n'inzego zitandukanye ndetse n'abaturage. Twabonye amakuru mwumvise namwe mu gihe gishize y'abantu bacuruza magendo inzoga za malikeur na za whisky n'amavin. Izo nzoga zose umukwabu warakozwe hagira bimwe bitandukanye bifatwa byafashwe n'urwego n'ikigo cy'imisoro n'amahoro bakomeza gukurikiranwa n'ubu ngubu iyo mikwabu yari igikorwa ariko by'umwihariko nkuko twabibabwiye ejo hari abantu babiri twafashe barimo umudamu witwa Kirabo Jeanette n'umugabo witwa Gaga Godfrey bafite amadepo mu ngo zabo urugo rumwe ngirango twaruberetse ku Gasaraba mu murenge wa Nyarugunga urundi twaruberetse Kibagabaga aho bakorera amanyanga yose yerekeranye no kunyereza imisoro uburyo bwose bukoreshwa kugira ngo bacuruze inzoga za magendo icyagaragaye rero nuko bafite uburyo babona tax stamp z'ikigo cy'igihugu imisoro n'amahoro bakoresha ku buryo izo tax stamp zitagaragara muri system y'ikigo cy'imisoro n'amahoro kandi abagura inzoga n'abazicuruza bazirangura mu bigo byabo bakazirangura bazi yuko izo stamp zemewe zikora kandi zatanzwe n'ikigo cy'imisoro n'amahoro ubwo ni uburyo bumwe bwo kunyereza imisoro ikindi cyakabiri ni uburyo babikora kuko ibyo byose baragenda bakabikora muri ya madepo yabo ari mu ngo atazwi kandi mu madepo yose yakagombye kuba ari mu ahabugenewe mu maduka yabugenewe mu madepo azwi ariko baragenda akabijyana mu gikari ngirango mwabibonye mu ngo zabo yuko bagenda bakabishyo bakaba ariho bakorera biriya bintu byose ikindi cyakabiri ni ugufata ama tax stamp y'inzoga zikorerwa imbere mu gihugu bakashyira ku nzoga zituruka hanze ibyo nabwo ubwabyo ni ikindi kibazo nacyo kigomba gusuzumwa kiri mu buryo ibyo bintu bikorwa mu buryo bw'amanyanga mu buryo bwinjira mu cyaha kandi babikora nkana babikora babizi kandi bibaha amafaranga menshi icya gatatu ni uburyo babizana binjiza izi nzoga ko urebye nk'iyi modoka urebe ukuntu bayicukuye bakayisudiramo ibyuma ku buryo ni bazishyiramo amatapi ntube wamenye yuko yikoreye amacupa angana kuriya iriya yo hirya tumaze kubereka babwiye yuko yazanye amacupa 118 iyi ngiyi yazanye amacupa arenze 150 ukiba uburyo bayapakira n'uburyo bayageza muri ariya madepo ubwabyo ni ikibazo gikomeye iyo rero nk'izi modoka zifashwe ntushobora kumenya ubizanye kubera yuko bazi neza yuko azanye ibintu birimo ibibazo aremera imodoka akayihara kubera yuko aba yarungutse menshi kugira ngo uzamubone ni ikibazo gikomeye nta n'urupapuro ruyiranga ushobora kubona ubwo rero bikaba ngombwa yuko nk'izi modoka zifatwa zigafatiranwa hamwe n'ibikoresho bazanye ikigo cy'imisoro n'amahoro kigakurikiza amategeko yabigenewe iyo urebye rero ikibazo kiba kirimo byinjiza ikibazo cy'ubukungu aho usanga imisoro inyerezwa irenze urugero kandi usanga ari ikintu baba bamazemo igihe nk'uriya mudamu yababwiye ngo amaze nk'imyaka ibiri ari byo akora uyu mugabo nawe yabwira ngo nta n'ubwo abyibuka nibwo buzima biberamo tubasanganye hano inzoga ziriho stamps cyangwa se timbre y'imisoro ubundi muzibona gute kuki ziri aha zitari aho zigomba kuba zicuruzwa murakoze inzoga nakuye hanze importings na declaration nayo iberetse iyi ni stock yanjye nkuzibika naberetse declaration twakoze baziteriho stamp muri Edward mva azikuye Dubai mu mwaka ushize mu kwa 11 zari nyinshi izi nizo zisigaye nuko declaration ziriho hanyuma ko tubonaho stamp za kera kandi Rwanda Revenue yari yaratanze amabwiriza yuko izo stamp za kera muzidekarara ko zitagikora wowe ukasa naho ubyihorera ukaba ukizifite urabivugaho iki murakoze na Revenue yatanze itariki ariko n'ubundi nibo bari bamfite twari muri Rwanda Revenue
uburyo twavuye iki cyumweru gishize kuwa kane nari nakoze lisiti mfite kuyitanga uyu munsi deklarasiyo irahari ubundi icyo ikiri gukurikira ni ugufata iyi nimero bakayishyiramo mashini muri reveni bahita babona umuntu uzizanye ni ibintu byoroshye nanababwiye hanyuma kagagiye dusoza iyi ni depo uze ko ari depo yanyu kandi kenshi depo ziba zizwi mubikamo cyangwa se mukuramo ibicuruzwa ziri ahantu umucururiza n'ubundi depo iyi yari izwi ifite botike ntoya ku Gisimenti ku buryo ni ahantu hatoya ku Gisimenti kurya iyi depo yari izwi wenda ku buryo bavuze bati tujye no gukontorora usohora n'ibintu mbikura muri duwani nazanye n'abakozi ba duwani nazanye n'abantu bakora muri duwani dupakurira aha ngaha nabo Afande niba bigaragara genda sa nkugaruka kuri ziriya taxi stamp yari kugaragara ko ari za kera hakaba ariho n'izubu bivuga ngo muri byaha biri gukorwa harimo uruhare rwa bamwe nubwo bataramenyekana mu bakozi ba Rwanda Revenue kugeza ubu ngubu nkari ibu icyo kintu muri kugikoraho iki ntibyaba nta mpungenge ko mwa muri gukora akazi n'ubundi kakigoranye mu gihe mutarafata inkomoko y'izo ntekereza yuko katazagorana ibyo byose taxi stamp niba yarinjiye mu kigo cy'imisoro n'amahoro ikaza kugisohokamo ifite uwayisohoye ifite uwayakiriye ifite n'uwayisohoye niyo mpamvu ibyo byose bizakurikirana kugeza ubwo dosiye irangira kandi ukuri kugihabona